Nitwa nagize inshuti Aimable. Njyewe mfite imyaka 10. Ukina karate, ufite iyihe sentire? Ufite sentire Maroon. Ufite Maroon? Yego. Wabibonye ryari? Ryari nayibonye muri 2021. Wayikoreye ute se? Wayikuye hehe? 2020. Eh 2020 nibwo wayibonye. Wayikoreye ute se? Nyine nasubiyemo cyane ibyo bangishije, nasenze akajya bimfashamo noneho igihe kiza kugira cyo gupasa, ndapasa neza ndatsinda. He wigira hehe, wapasirije hehe? Napasije hariya kuri The Champion Karate Academy. I Kigali. Niho wigira se? Ariko iyo ntashye mu biruhuko nigira I Nyanza. Mu rugo ni hehe? Mu rugo ni I Nyanza. Hanyuma se kwa gasore hukaha ukahakora ukahakarira rute kwa gasore nyine mvine hari gihe nyine njye ni gahano kwa gasa kwa kuri GCF cyangwa kuri RSCS. Iyo inza hano ari uko nje kwiga, ariko hari gihe bamugari nk'i Kigali, ariko hano naho ndahakurira kwa gatandatu. Winjiye muri karate gute? Kuki wahisemo gukina karate ukabugeze kuri Centre Maro ufite imyaka 10? Impamvu nakunze gukina karate nuko twaga twaduturanye n'ahantu hari club ya karate, kandi njyewe nkajya club hari I Nyanza. Njye Nyanza niho natangiriye karate.
noneho nkajya nyibona no mu mateleviziyo nkabibona ubwo nari mfite imyaka itatu nkunda kubireba twava ku ishuri nkagenda nkabireba nkabona ni byiza nkumva nyine na papa yageze kubikinaho nabyo birankurura motivasiyo kandi nanjye numvaga nshaka kuzagera ku rwego ruhambaye nkazagira igikombe cyo ku isi nyine de champion mbe champion y'igihugu watubwiye ngo ubiga mu kangahe niga mu kane watangiye wiga mu kangahe watangiye gukina karate wiga mu kangahe natangiye gukina karate niga mu wa mbere primaire none ubu mu myaka itatu ufite Maroon ako simbyuka neza gusara aho nyine kwa na covid byagiye bizamo hari n'igihe nyine twagiye banangije turi mu bizami bya top class urumva nari ndi muri top class mitajya mu wa mbere mu wa kabiri mu wa gatatu mu wa kane ahubwo mu wa gatatu hari harimo nyine ibintu bya covid n'imyaka iri yongera ubwo wahitanye uri muri nasari none se karate umaze gutwara nk'iyihe midari cyangwa se amashimwe cyangwa se nk'aho waba warabaye uwa mbere wibuka njyewe maze gutwara imidari cumi n'itatu mu yahe marushanwa hariyo kuri de champion ya club yacu hari n'indi dukorera turi muri mu marushanwa muri kompetisiyo hari i Kigali kuri cyane cyane natsinze kuri stade yitwa kuri stade Maroon nabaye wa gatatu hari n'indi stade nibuka neza natsindiyeho nayo yari bwa mbere natwaye igikombe kimwe marushanwa yo kwibuka yo habaye kwibuka nabaye wa gatatu ntwara umudari wa gatatu mbora n'igikombe yego hanyuma ko wari wasohokera igihugu se ko wumva ufite imidari myinshi njyewe ntago nagize nyisohokera ahubwo muri covid twagize kujya mu marushanwa ya afurika muri marushanwa ya Afurika nza ku wa gatatu ariko nyine ku ikoranabuhanga kuko hari covid ni video yawe mu buryo bw'ikoranabuhanga ubu wa gatatu ni wo mudari wenda mpuzamahanga wabonye ukomeye wumva se noneho ufite inyota yo kugera hehe kure hashoboka ndashaka kuzajya mu bindi bihugu kandi nkazaba uwa mbere nkatwaye igikombe cy'isi nyana wa kabiri cyangwa wa gatatu yo kumwatwaye igikombe cy'isi kuri musatira sentire zo ku Rwanda watangiye kubitekerezaho ko ushobora kuzajya muri komite hari igihe njya mbitekereza ko nanone hari igihe mba numva nyine nshaka gukata ariko na komite ndayikunda wari watangira kubyitoza ndakubyitoza gusa nabwo cyane kata uburyo ubikunze umuntu ashaka kuvuga ati bihuje n'ishuri ubihuza n'ishuri bigakunda kwiga amasomo asanzwe gute nk'ubu muri karate hari ibyo bita hari igihe ukora akaboko nko muri ucuke haba harimo rayiti ango kandi wahita wibuka yuko ari muri mate rayiti ango kandi igira 90 degrees ugahita nyine ubyibuka muri ikizamini ugahita ubyandika ejo naragitsinze ujye ureba se nk'abakinnyi ba karate haba mu rwanda cyangwa se ku rwego mpuzamahanga yego ninde wumva ufataho icyitegererezo hano mu rwanda wumva uzamera nkawe namera nkawe sensei noel muyihe karabu muri karabu ya de champiyoni karate akademi kubera icyo ari we wumva uzamera nkawe avuga ko niwe wanyigishije kandi we
ari ku rwego rwo hejuru kurusha wa mbere nyine mu gihugu mu sensei. Hanyuma ku rwego mpuzamahanga abatari abanyarwanda nabo urabakurikira? Yego, ariko nyine ndeba amavideo yabo gusa ntabwo njya nshaka kumenya amazina yabo cyane. Ufata umwanya ukareba nk'amarushanwa y'abakinnyi mpuzamahanga bakarata? Nta yindi mikino ukunda? Irahari mikino. Nkunda football, akunda na basketball. Gusa basketball ntabwo nyine nyikunda kuyikina, nkunda kuyireba. Football urayikina? Ufana iyihe kipe? Njyewe? Njyewe muri football nkunda gufana ibije, gusa twambwira ngo ndafana iyi ngiyi ngo ndabikurikirana. Oya, njyewe nzi yuko mfana Rayon, gusa ntabwo nzi niba nsizibukira kimwe njye nafata nyine. Indi kuya ntabwo njya nkurikirana cyane cyane karate. Hanyuma hanze y'u Rwanda ufana iyihe? Hanze y'u Rwanda Liverpool. Urakoze cyane.